Niyo mugabo Daniel, bwuzu bwuzuzanya kugeza ku iherezo. Niko bahitanye. Bwuzu bwuzuzanya. Wakiriye teacher wanjye uzajya unyigisha neza kabisa. Nanjye ndakwakira. Mubirebe neza, aha ni gutya, intoki zanjye zaragubanye. Oya, ni uko utarabimenya neza ko nabimenya. Aha iyi ni ra yampaye isa niyi. Iki ni iki? Ndamukosora. Ndamukosora. Uramukosora, yamuretse kuvugira inyuma, turabazana k'amarenga. Hari abantu benshi batazi ururimi rw'amarenga, uno munsi twabazaniye umusemuzi wayo. Ibintu ngiye kubaza urajya ubisubiza. Cyane, ndajya mbisubiza. Vuga cyane. Nzajya mbisubiza. Mikorofone yanjye irashaje, vuga cyane. Nzajya mbisubiza. Urajya ubisubiza. Aha njye nitwa Kalisa, sibyo? Yego. Urabisubiza, ubwo urajya ukora buri nyajwi, buri ngombajwi yose nkubwiye igize izina ryanjye. Yego. Urabisubiza? Ndabikora. Nuseba se? Ntabwo ndi busebe. Uraseba? Oya, ndiyizeye. Twagiye, ufate neza no marenga, twagiye. Kora ka. Ka. Yampaye ubutambikamo urutoki gutya. Oya, ngiyi nyine ni ka. Iyo ni ka. Ka. Aha, a. A. Yampaye, mubirebe neza, a ni gutya, ubwo nanjye ndagenda mbifata. Aha ubwo tugeze kuri Ka, ka. Ubwo tuvuye kuri Nakanguye. Nakanguye. kuri ka harya ni gute? Ni gute? Ni uko. Ko biri kwanga intoki, ko intoki ziri kwangasa? Oya, ni uko. Ka ubwo ni gutya. Mu ndebere ko nabifashe. Aha, a. A. Ubwo ndagenda mbifata, twagiye. Aha a ni gutya. Nyasha ndayifashe. Aha twagiye, ra. Ra. Mvuze ra koko. Ra iroroshye kuko tukikora kugahina ra. Intoki zanjye zaragubanye. Oya, ni uko utarabimenya neza ko nabimenya neza. Aha. Zara. Iyi ni ra. Twagiye, i. Nanjye nari nyizi. Ndahora murahina. I nari nyizi. I. I. Aha ubwo tugeze kuri sa. Yampaye nka data, sa noneho yo yampaye sa niyi, sibyo? Sa. Aha mu kanya namwe muraje mubikore, abantu twiganye muri kureba. Twagiye, ubwo harabura ayo ndayibuka. A ni gutya, ubwo ni sa. Noneho tubyandike. Ngiye kubyandika, noneho tugiye kubyandikira rimwe, sibyo? Tugiye kureba umwara, ariko wowe ugiye kumwara, sibyo? Twagiye. Harya bireba hano imbere. Uretse gato, uretse, yampaye nka data, uretse gato. Ka harya bayandika gute? Nkopeza ka yonyine. Dore ngiyi. Ubwo aha twagiye, tugiye gutangira na ka, sibyo? Tugiye kugenda gake muri ruranta. Yego, nta kibazo. Njye sindabifata. Twagiye, ka, ubwo ni a, ra ra ra, ra ngiyi ndayizi. Ri. Ri, ubwo twagiye na i. Sa. Yampaye nka data. Dore sa, ukongeraho a. Aha twagiye. Sa. Ubwo iryo si barifashe. Tugiye gufata umwe mu bari bari hano, turebe ninde wiyaminiye. Aha Jeannette banguka, Jeannette banguka, Jeannette najyemo hano hagati. Wamenye kubyandika? Ndagerageza. Ongera ijwi, navuze ngo mikorofone yanjye irashaje. Ndagerageza. Uragerageza, wagiye, ka. Ki. Iki ni igiki? Oya, garuka, garuka, garuka. Uramukosora, wayamuretse kuvugira inyuma, turabazana. Egera hano. Aha twagiye, ubifate neza kugira ngo Jeannette asebe. Aha twagiye, ka. Aha arabura a. Aha. Fatisha hano. Aha aya riyagize gutya koko cyane, gutya. Ni uko nyine. Gutya. Aha sha, sa nawe nayikora kubwa, oya, sa nawe nayikora ku bwa zino ntoki ziwe, ndamenya ko twagiye. Kora sa guteze. Aha byanze bikunze hari ukuntu yimotive. Aha twagiye, undi. Hari umugabo uje wirukanka hano, urabishobora? Egera hano, navuze mu mikorofone yanjye irashaje. Ndabishobora. Urabishobora? Ko ushaka kuyirya? Arayiriye n'ubundi. Yarayiriye. Aha twagiye, ka. Uyu muhungu ko mbona azanye ibintu byo gutsinda gusa se? Arabizi. Aha, twagiye. A, egera hano ariko mwegere kamera, habaye muti. Aha, iyo ni A. Aha, R. N'umuhungu mumwitondere. A, ikibazo ni uko uri kubikora muri position imwe, ngo ubwo uranabasuhuza gutya mu kanya. Aha, twagiye, twari tugeze kuri A. Aha, sa. Arayibagiwe. Arayishoboye. None se ibirengaho kuriya? Sawa. Aragerageje. Aha, yego. A. Muri gukora izina ryanjye munkopeza, mu kanya namwe murakora ayanyu. Aha, twagiye undi. Turahari. Bango kabango kumwarire rimwe. Aha, urabishobora? Cyane cyane, njye ndabizi ahubwo. Bakwita nde hari? Banyita niyo mugabo Daniel, bwuzu bwuzuzanya kugeza ku iherezo. Niko banyitanye. Bwuzu bwuzuzanya kugeza ku iherezo. Ibyo Niko ngibyo uzabyandika mu banyitanye. marenga ejo bundi. Bwuzu bwuzuzanya Ngaho. kugeza ku iherezo. Ngaho banza umwakire, banza umwakire. Mwakire, ndigukoresha. Oya, uyu nguyu agiye kukwakira kuko ari bwuzu, turebe ukuntu agiye kukwakira. Ndakwakiriye, teacher wanjye, uzajya unyigisha neza kabisa. Nanjye ndakwakiriye. Aha. Nakiranye. Twagiye ka. Ka kanuko. Ka nuko nguko. None se iyo ireba inyuma bimeze gutya, niyo bireba gutya imbere, ni Gutya gutya? Nibyo bya nyabyo. Bireba gutya. Nyine bireba imbere kugira ngo umuntu uri kwereka amarenga yabone. Ntabwo ugira gutya ubwo nyine gutya kandi uri wowe ndi kwereka Kalisa, uri kubona kari kari, ariko ngeze gutya se ntagira ngo ni ikintu nigiriye uko. Umpaye peace ngo ni amahoro. Aha, twagiye a. A. Reba shariya kuri kamera A nyine. Ubu nagashaka kuguha akantu ka gutya ra. Oya, reka reka, iyi ni A. No. A. Iyo ngiyo ni a. A. Aha, ra. Sha, ra nuyikora nanjye mpinduke dodo. Oya. Urahinduka amashu ahubwo. Mundebere ko nahindutse amashu. Ntabwo uri amashu. Twagiye i. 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 Sa. Sa. A. A, a ayikore. Asha, mumumera amashyi, niyo mugabo, mumumera amashyi. Undi harabura Nta wundi. Harabura undi, nta wundi. Ubwo mwe muratsinzwe. Batsinzwe. Aha. Baje kuza. Ubwo icyo ngicyo turagisoje, naho ubutaha. Mwibuka gukora follow kugira ngo ibintu byose tuzajya dukora bitazajya bigira bite? Bitazajya bibacika kandi ari Bitazajya bibacika kandi ari byiza. Ciao ciao. Ciao.